Kugira imirimo mukajere kugakorera Zapanze, zapanze. Mumeze neza, mumeze neza. Zapanze DJ, zapanze. Tumeze neza. Abantu mukunda MCK bamugira gutya, mugira gutya. Abafana ba MSA Kengo muri hehe? Mugire gutya MCK Kengo, mugire gutya MCK Kengo, mugire gutya. DJ, zapanze. DJ, let's go, let's go, let's go, we get it. Tugendane, tugendane. Abafana ba Green. Uwashiriwe baramukopa, agasara ntikazazishyura. Nta kinyejana gukorome 100 amadalama tunyamagarawe yabicaye zapanze, zapanze, yazivanze, yazivanze, zapanze, zapanze, yabicaye. Kinyejana gukorana 100 we amadalama tunyamagarawe yabicaye zapanze, zapanze, yazivanze, zapanze, zapanze, yabicaye. Bazaniye agakomande Rwanda kabanda ndaregeye ibigega birasembuye niteguye Imana mfite urugomero nanjye nishyuye nakuriye kandi nakuriye. Kinyejana gukorana 100 amagalama tunyamagana yabicanye zapanze, yazivanze, yazivanze, zapanze, zapanze, yabicanye. Muri gezi zikomera zibintu rero Pula, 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 pula. Umeze neza, umeze neza. Ntabwo turi kujyana. Ushaka kugira ngo tubyine? Ntabwo turi kujyana. Uri kugira ngo dukomeze tubyine? DJ Nzamuriye yaramuriye, yaramuriye, yaramuriye. Yaramuriye, ibuka yaramuriye. Allo be. Oui chéri. Meze neza. Meze neza. Uri mu rugo? Eh, ndi mu rugo. Nanjye ni Hejuru. Nanjye ndi mu kazi. Mugere gutya. MSA. Ishimwe. Abafana ba MSA. Mugere gutya. Eh, Iyi drop tuyibyine. Wow. Twagiye. Ushobora kwibaza impamvu ntigamane baby, cyangwa se ukibaza impamvu baby yemeye gusura iniga. Mfite gahunda yo kurya umuziki ataruhiye, ni nayo mpamvu nawe mbizi nigga yabaye muheye avanze rikera amenamo byeri, ubu yagiye amakwiri, afata ibitega avana na kuje, ubu yagiye amaswingi, ategereje akamisi kaje kumuha ubukisi, nyamara ubwo kamisi kaje kumuha ubunote. Ari mu kwinjira mu nzu asanga inyikasa mu twamabuye, yikoze icyumba, afata akavana, apakira boro, apakira inoti hose mu cyumba, aramukumba, asigaje guheka kunda. Baby baramuriye, nigga baramuriye, ingo nagiye sibaga yaramuriye. Yari yaramwizeye, amuriye bukeye, yari yarapeve ye, biragira awutsindiye, yarawuriye. Ibuka yaramuriye, yaramuriye. Ibuka yarawuriye, yarawuriye. Ibuka yaramuriye, yaramuriye. Ibuka yarawuriye. Ibuka yarawuriye, amukwiriye ari ubufuri, amukunzeho imari, apakiye neza no gupfusha ntiyamuhereza umuzigo, arateruye awuje mu gakapu, aracomotse n'ugize amanika, apakiritse manitse amaboko kuva arakatiye ubu hari uwibara herezi herezi reba geze nta stress z'amako nirapanga ubutrapu away class, nta kintu namivugana nigga iwe nigga uzakoreshe ngo nigga nigga nibyanga ashobora guhiga umwana na mikino yamuteze amategeko amukoreshe waje none dore nigga ibaye kadesi agakipfunyije anacyandagaje agakipfunyije anacyandagaje. Yari yaramwizeye, amuriye bukeye, yari yarapeve ye, biragira awutsindiye, yarawuriye. Ibuka yaramuriye, yaramuriye. Ibuka yarawuriye, yarawuriye. Ibuka yarawuriye, yaramuriye. Ibuka yarawuriye. Ibaze mufashe na boro zanjye yatsindiye, ibaze mufashe n'icyangwe cyanjye yashimuse, amaraso ubu ndimo ndakonja, umubiri ushushe urumeza, nari bishobora kuza kandi burya kari n'akana gusa mufashe ibyanjye byari umufungo igihembo ikadage yasanze geto yabaye igikoni mu miswi no mu bihayi no mu magushi rufari twigifite n'icyagwa gusa kara kamisi kari gafite amakwisi kamaye ibyo bikisi bituma nibuka mu isi bisoba bisoba sare bisi ndashaka agapesi ngakaluma mind, I lose my mind, I lose my hope. Isi ni ngarura bisi uzahabura nk'ikarezi karezi karezi karezi. Yari yaramwizeye, amuriye bukeye, yari yarapeve birangira awutsindiye, yarawuriye. Ibuka yaramuriye, yaramuriye. Ibuka yaramuriye. Dukomeze, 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 dukomeze. Inyama dije, inyama. Ni byiza, muhungu w'Imana. Iyi niyo boucherie yawe? Yego, ni hano ducururiza iroti n'ibitanda. Ah, sawa, nanjye nitwa Nyagasani. Nanjye nitwa Mverope. Yemese igengo naje kugura inyama, bityo nkeneye nk'ibiro 5, nitwaje agasashi kandi mfite n'inoti ya 5. Mpereza iyo nyama we, nanjye ndaguha inyama, nanjye ndaguha inyama we. Mpereza iyo nyama, mpereza iyo nyama we, nanjye ndaguha inyama, nanjye ndaguha inyama we. Mpereza iyo nyama. Today ndashaka iroti, nanjye nazanye karoti, reka nze nambara ikoti, zanyise papa milodi, izo niba uri gukora umuti, n'ubundi ntacyo gisohoka. Uraza hagura boucherie ngo, uraza no kwituma jango, ndetse no kwikoma bango, uraza gukuba urugingo, ayidi yanjye ni gengo, aha si ho kuri boucherie, ahubwo ni wowe boucherie we, reka nze kibamba, ntugere hepfo mu cyumba, ngaruke ndi kwimedita, kuri meditasiyo, gusa isura kubiye. Inyama yanjye urayitsindiye. Sinajyaga nabikubwiye. Naje kugura inyama, bityo nkeneye nk'ibiro 5. Nitwaje agasashi kandi mfite n'inoti ya 5. Hereza iyo nyama we, nanjye ndakunyama, nanjye ndakunyama we. Hereza iyo nyama, hereza iyo nyama we, nanjye ndakunyama, nanjye ndakunyama we. Hereza iyo nyama. Inagifashe finesse muri sosiyete system amasamaki ibyo bakurusha ubuki nasigiye inzozi n'amahanga z'imisoro n'icyuma indyo zindi zisanzwe z'imihanda umuravumba aya maraso ndayakavoma zire ku kabamba akabyinamo ikinimba n'igisimba umwuga wanjye ni mugari ukora nk'akamoteri agira butogo nyirenze umuhogo numva igera mu ifoto biri mu mubiri biryoha cyane numva uko biri Gereranijwe n'umuduri inyama bidasabye umudidindi. Bon appétit barabizi ndasese yambuka mu misigo nkwereke amakorosi n'umwami yitwa Horasi si umuntu mukuru abantu bageze mu ijuru yamo isosi ndayuzuzamo ndajya akazingaro ndajya akabingaro. Naje kugura inyama bityo nkeneye nk'ibiro 5. Nitwaje agasashi kandi mfite n'inoti ya 5. Hereza iyo nyama we, nanjye ndaguha inyama, nanjye ndaguha inyama we. Hereza iyo nyama, hereza iyo nyama we, nanjye ndaguha inyama, nanjye ndaguha inyama we. Hereza iyo nyama. Maze iminsi ry'ibihore, buri munsi ndashaka umuhore, uyu sindi umuhwere kuko sinkunda iminywere. Buri munsi ndagasinda igihe cyo kupinda inyama ndayigeza mu nda, ndayirya nambaye igipapa ureze nabyo gupapa cyangwa igitwika ibibamba uzabibaze na kibamba. Ndaje hano kuri busheri mfite agasashi n'ibiceri, nkarya agasosi n'agaceri, izindi mbizi na gazi ndashaka kubyara amazi ndakoga nk'umuvuzi umuribyo wanjye ni mayonete ndayikaranga bufiriti, ndayikaranga amazi byara amazi nayashyize yose iraba amazi. Naje kugura inyama bitegereye nk'ibiro 5. Nitwaje agasashi kandi mfite n'inoti. Tugende tugende. Latifa, ari mu magufa, she got all my life, you know easy alpha, uzambera wife, yeah. Ese uzambera wife, yeah. Yeah, I know, baby, you so coco. I know go control you, my sweetie popo. Izi mpano nzazipesa, amatage tuzayakwepa, urabizi mfite pepa, umukazana wa papa. Baby, give me your lips, I wanna touch your hips. I'm gonna suck your socket, tonight we do the deep tips. Turi utubandi, tugira ibanga, tugeze mu tubati, tuducomesha bati. Chilling, feeling, kissing, touching, fucking and feeling. Nibyo bituma dupushing, tukibera muri izo peaceful. Igisi y'urukundo ni gakondo, nuko duhuze twitobera kondo. Icyo bivuze turi mu rukundo, na gihombo nyihere ku kabombo. Dorigas, nagusiga, nzawubukanda, umufana wawe w'umumuriga. She's only Latifa, andi mu magufa. She got all my life, is easy offer. Uzambera wife, yeah. Ese uzambera wife, yeah. Mpora nkuharaye, mpora nshima Imana yakundemeye, biratandukanye nk'ukuntu rumwe nibyo niyemeje. Izo nyashi zawe ziri so fine, ntabwo ndakuba mu karifani n'umugabo nduta karifani, mfite n'ikiroso kiruta icya debeni. Uri romantique, uncanira sike, ngiye ku bipimo zihashirira bike, wakatiya nige ukibona agapike gikurura agasike. Ntuzanyange gusa n'akanyange, tuzajyana ku ivuko dusangira akavange. Abahetazi ntibazivange, twavuye mu murenge bagira ngo ni renge. Gasi nagusiga. Andi mu magufa. She got all my life, is not easy offer. Uzambera wife, yeah. Ese uzambera wife, yeah. Murakoze cyane, murakoze cyane, murakoze cyane. Amashyi menshi kuri Ebesegogo. Yamani, iyi stage yacu yari umuriro, urabibonye nyine umufana twagutwitse. Man, ibintu bibereye hano si ubibonye se? Ubu ngubu ibintu bigomba guhita bigera muri Amerika, bro. Si ubibonye? Man, ibintu byari umuriro. Side cyangwe, side cyangwe, side. Ari kumwe n'abakire n'abariho, mugende ubabwire. Dore dufashe ivile gufata bisabatize ubara nkaho utize imbuga nizo ducanira sike. Dore dufashe isile imanukiye nk'isine ubirubere pisine inshuti z'amavuko Filipine abahungu tukundira imiriro mukajoro tukajya imiriro mukajoro tukajya imiriro tukure mu nzu tuvuge ngo MSA Kengo cyangwa mugabanya kwica gahunda. Ndabwiye gupowa gatunda nuko dukomeze dushake fata inzira yo gusenga mbere yo gutwara gutereta uzaba dushaka umufungo ngo ubone kuhatwika abana gutanga umufungo. We big salam. This is MSA Gang. Ubundi muri rusange amazina yanyu ni yanjye bande cyangwa bitwa Gisegenge? Ah, MSA Gang, aho ngo banze umenye ngo bivuze iki. MSA Gang ngo bivuze Musanze Gang. Musanze Gang, Musanze Gang. Niryo zina ryacu, niryo zina ritwika, bro. Reka mfatemo agacupa mwana. Ariko mutagura icupa ndabahanyu, ndagacupa ndabahanyu wewe. MSN, we give. Yeah man, let's go. Let's go, bro. Pull up, pull up, nigga. Mo Ntabwo Bakakubwira ati Yeah man. uyu muziki wa Musanze, ukora umuziki wa Musanze bafata gute mu runaka uzaba harimo Musaza byari babyariye? Yes. Nk'uko bisanzwe rero, umuziki w'i Musanze ni fresh, ni fresh cyane kubera ko ariho tuvuka, ntabwo twayirengagiza. Gusa ntabwo dukorera umuziki mu karere ka Musanze honyine, ahubwo Ni ku isi yose, man, ni ku isi yose. Ni ku isi yose. Nkwereke hano boro z'abadiaspora, bro. Njyewe nkwereke hano boro z'abadiaspora baba badutanye ibintu bigiye binyuranye. Bro, njyewe buriya sinzi ibintu urimo kumbaza. Mboneyeho no kubibutsa abafana ba MSA Gang yuko hari indirimbo tugiye gusohora iri coming soon. Ejo bundi, bro. From kwa Kina Beat. Kina Beat ni uri kuyitunganya. Turabatamo bang, tubabwira ibintu byinshi, bro. Turabatamo bang. It's a bang. Ni bang, bro. Ni bang, man. Njyewe ntagira n'ibintu mwongera no kumbaza, bro. Yakomeje umuziki wa Musanze. Muziki wa Musanze uri hejuru. Kigali nta kintu turusha. Kigali barya bari menge. Kidariyo, ba Musaidi bariyo, Bansabi bagiyeyo, babijeyo bija bariyo, bro. Umuziki w'i Musanze uri hejuru cyane cyane, wallahi. Njyewe utambaza n'ibindi bintu. Boy, stage yanyu mwayibonye gute? Stage yacu ni umuriro, man. Stage ntabwo uri kubona ko iri gushya se? Bazanye kizimyamoto singizi n'abazizanye, man. Stage bari kuyizimya. Ubu ari kumbaza ibintu ari kureba, man. Reba stage bari kuyizimya, man. Kizimyamoto bamaze kuyihamagara kano kanya. Rero n'abafana bawe baba bakurikiye kuva kare. Okay, bahoze bakurikiye muri live. Ah, Oh my God. Oh my God. Good man, neza neza. Live yanyu yose bayibonye. Ikibazo nyine, mwabyakiriye gute? Expo mwayibonye gute? Yeah man. Man, expo ahubwo VSF ikintu bagomba gukora ni kimwe. VSF expo igomba kugiza gatanu mu mwaka, man. Buri mezi 2 expo, buri mezi 2 expo, kuko ni inshuro 6, man, kubera ko ibi birori ni ngaruka mwaka. Ahubwo byagombye kuba ngaruka buri mezi 2, bro. Kuko, man, Musanze tumaze kugera kure, man. Musanze tumaze kugera kure. Ibintu ni uburyohe, umutekano turawufite mu gihugu. Ejo bundi twarabikoze pike ni ku gipfunsi, murabizi, bro. Ibintu, man, ibintu ni fresh, ibintu ni fresh. Yeah, man. Dusoza, mwabwira icyo abafana banyu? Sasa ikintu twabwira abafana ba MSA Gang, Abafana kari ababosi, umunsi w'ububosi wababwiye icyo twabwira abafana: bakomeze badushyigikire, man, bakomeze bakunde ibihangano byacu. YouTube channel ni MSA Gang, ahantu hose ni MSA Gang, man. Eba bakomeze badushyigikire, ibintu byiza biri imbere, man, ibyiza biri imbere, bro. Yeah, man. Noneho mwadusubiramo iyo ndirimbo yanyu nshyashya, mukatubwira aho bazayisanga. Ah, dufite indirimbo nshya yitwa Latifa, ni indirimbo ya Afrobeat. Yeah man. MSA Gang bari bayimenyereye mu bintu by'amadrill n'amatrap, ariko ubu noneho twagarutse muri Afrobeat. Ubu ngubu turi mu bintu by'ama-Afrobeat, ibintu byo kuba man. Ntabwo turatangaza. Igihe izasohokera ni igihe bazashakira, man. Turatangaza. Igihe izasohokera ni igihe bazahera. Ariko mana yanjye. Bizabatungura amayi. Agaciro uzabatondera. Ahubwo mwakire mu abantu bari live kuri Instagram dusangire. Abafana barahari, abamani u Rwanda turishimye, rufite umutekano. Wubatemo Umva mutangire. Yeah.